kuzamuka kw'inyungu fatizo ya benere kugera ku biciro ku masoko mu buryo bukurikira. Icya mbere, iyo inyungu fatizo ya benere izamutse, ubwo n'inyungu hagati y'amabanki irazamuka. Iyo tuyita mu Cyongereza interbank rate irazamuka kuko bifitanye isano. Uburyo bwa kabiri burimo ibice bibiri, ni kubagana amabanki abakiriya. Ubwo abakiriya babona inyungu ziyongera nabo, ubwo haba inyungu kubabitsa ariko n'inyungu kubagana amabanki basaba inguzanyo. Ibyo iyo bibaye bituma gusaba nangwa gukoresha amafaranga ku masoko bigabanyuka, kuko kuzigama biba byiyongera, ariko no kwiguriza nabyo bikaba byagabanyutse. Icyo gihe bituma ibiciro ku masoko bigabanyuka, kuko abagana amasoko baba batangiye kugana ahubwo kuzigama cyane kurusha uko bakoresha amafaranga yabo.